urakoze. Uyu nta nubwo ari umuhango gusa. Ni igikorwa cy'ingenzi gishimangira demokarasi. Kandi nk'umuryango RPF Inkotanyi twemera principe ya demokarasi, twemera ko ibihe bigera abantu bagavugurura ubuyobozi bw'igihugu. Niyo mpamvu rero iki gikorwa cy'uyu munsi cyo gushyikiriza kandidature y'umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi urwego rubishinzwe mu gihugu, komisiyo y'igihugu ishinzwe amatora, ari igikorwa cy'ingenzi kandi gikomeye. Twemera twese ko ari intango y'urugendo ugamije kuvugurura ubuyobozi bw'igihugu. Tumaze gusohora igitabo cyitwa Manifesto, ni ukuvuga gikubiyemo projet, umushinga w'ibyo twifuriza gukorera abaturage. Mu minsi mikeya turaba tugisakaje, ariko icyo navuga mu magambo makeya ni uko icya mbere hari ibyo twakoze, hari byakozwe mu nkingi eshatu: inkingi y'ubukungu, inkingi y'imibereho myiza y'abaturage, n'inkingi y'imiyoborere. Ni inkingi twagendeyeho kuva umuryango FPR Inkotanyi watangira kuyobora iki gihugu. Ibikorwa byacu rero bikubiye muri izo nkingi birivugira ubwabyo. Iyo ubibonye hanze aha ngaha, urwego abanyarwanda bagezeho rw'ubukungu, mu rwego rw'ubukungu, urwego rw'imibereho myiza y'abaturage, ntabwo ndi bujye kurondora ngo iki n'iki twakoze. Ariko noneho ni iki tugiye gukora? Turabanza dushyigikira ibyo twagezeho bitazadusubirana inyuma, byo birumvikana. Ntitwaba twarageze ku by'igihugu kigezeho uyu munsi n'isi yose ibona ngo noneho byongere bisubire inyuma. Icya mbere rero ni ugushyigikira ibyo byagezweho. Icya kabiri ni ukongera guharanira imibereho myiza y'abaturage, ubukungu bwabo, kugira ngo nabo ubwabo bihaze. Ntituzajye duhora dutegeye amashyi hanze. Ikindi no gukomeza umutekano, ubusugire bw'igihugu n'umudendezo w'abaturage. Ikibazo cya mbere gikomeye mu gihugu cyacu ni ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ikintu gikomeye cya mbere twagize ni uguhangana n'izo ngaruka zabaye, kureba abantu bari barabuze icyizere cyo kubaho, kugira ngo tubagarurire icyizere cyo kubaho, kubashakira uko babaho, aho batura, icyo barya, uko mbese bya bindi byangombwa by'ibanze. Ariko ibyo ngibyo tugeze aho twizera ko Abanyarwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi bafite icyatuma babaho. Noneho rero turareba iterambere uko iki gihugu cyacu kimeze uyu munsi. Turishimira mbere na mbere aho twageze muri iryo terambere, ariko turareba imbere tuvuga ngo ejo hazaza umuturage azaba amerewe neza kurushaho. Guhangana rero n'izo ngaruka nicyo cyadukomye mu nkokora cyane, kuko n'ibyo dukora byose bigenda bihura n'izo ngaruka z'aho igihugu cyari kigeze muri 1994 naho tugeze ubu ngubu. Ariko rero icyo dufite imbere ni umuturage, ndetse ni nayo mpakanizi cyangwa insanganyamatsiko y'ingenzi muri aya matora tugiye kujyamo, ni umuturage ku isonga. Kuko icyo dushaka cya mbere ni uko umuturage yitabwaho uko bikwiye muri izo nzego zose nagiye mvuga. Ngira ngo rero ibyadukomye mu nkokora byo birahari, kandi byose byagiye biza ari ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, byaba mu rwego rw'umutekano mukeya twarwanye nawo, igihugu cyacu kikaba kiri mu mudendezo, byaba ari uburyo bwo kuzamura abaturage kugira ngo babeho neza. Ibyo byose twagiye tubikora duhangana na za ngaruka, ariko ubu tumaze kubona ko twigejeje ahantu bitakibaye ikibazo kuri twebwe, ahubwo imbaraga zose tugiye kuzishyira mu kurushaho gushyira umuturage aho yakumva rwose ko aterereye ameze neza. Abanyamuryango wa RPF rero
icyo tubasaba cyambere ni ukumenya uko bitwara muri bagenzi babo RPF ni umuryango uri ugendera ku mahame y'iterambere kandi rihuje abantu bose atagira umuntu usigara inyuma abanyamuryango inshingano bafite ya mbere ni imyitwarire uko bagomba kwitwara imbere y'abandi niyo noneho gufatanya no gufashanya kugira ngo bafashe abandi banyarwanda ndetse yewe banabazane tugendere rimwe twese kuko niba uyu munsi tuvuga ko dufite ishyaka riri umutwe wa politiki uri majoritaire muri iki gihugu ariko dukeneye n'ubundi ko twagira abanyarwanda benshi niba atari bose kugira ngo tugendere rimwe byo ye kuzatwe kugira iki cyatuviramo igihato cyatubuza gutera imbere kuko icyo tugamije cyumvikana kiragaragara abanyarwanda tukibwiye baracyumva n'ubu ndetse tubatezeho yuko mu mezi abiri ari imbere bazongera bakabitugaragariza nk'uko basanzwe babagira.